Super Fresh bakuzaniye ikirungo cyitwa Intracofits kivuye ku mugabane w'Uburayi. Ni ikirungo umworozi avanga n'ibiryo by'inkoko izitera zikaguha amagi y'umuhondo nkamwe y'amanyarwanda kandi zigatera ku kigero cyo hejuru. Mu gihe inkoko z'inyama iki kirungo kizifasha gukura vuba ku buryo mu byumweru bitandatu gusa umworozi aba atangiye kubara amafaranga. Intracofits iki kirungo murakibona mwifashishije nimero za telefone ziri kuri ekara. Yes, inshuti bakunzi ba BTN TV by'umwihariko reka nongere kubasuza mbifuriza kugira ibihe byiza cyane. Reka mbabwire ngo turi mu kiganiro zahabu ya twese by'umwihariko. Ntimukumve mvuga ngo inshuti bakunzi ba BTN TV nuko ikiganiro zahabu ya twese ni ikiganiro mukurikira kuri BTN TV ariko mukangikurikira no kuri channel ya Farmers TV2. Aha rero tugiye kujya tugenda tuganira. Murabizi ko mu gitondo nibwo abahinzi baba bagomba kubyuka bakajya mu murima, ariko murabizi neza kandi yuko igihe cyose tuzajya tugenda dufata gahunda yo kuvuga ngo twari tugenda dukora ibiganiro bigiye bitandukanye ndetse tunarebera hamwe tuvuga uburyo ki umuntu ashobora kuba yakora ibyiza bijyanye no kuzamura u Rwanda binyuze mu buhinzi n'ubworozi. Tugenda tubona ibikorwa bigiye bitandukanye by'abahinzi n'aborozi, ariko ibingi bahanini icyo yabisobanuye ni iki? Babisobanuye yuko umuhinzi ndetse n'umworozi ari bo bantu bafatiye runini u Rwanda n'abanyarwanda muri rusange. Umuntu ashobora kwibaza ngo kubera iki tuvuga ku buhinzi cyane kandi hari ibiganiro abantu benshi, abanyamakuru bagiye batandukanye bakora ibiganiro bigiye bitandukanye, yaba politike, ibijyanye na entertainment, ariko noneho ni ngombwa ngo umuhinzi nawe abashe kugira ibyo nawe yumva ko ashyigikiwemo. Aha rero umuntu atabashije kugira ngo yakire ibyo kurya, yakire ibyo kunywa, ahangaha nituvuga mu kunywa dushobora kureba ku mata. Ahangaha iyo umuntu areba akavuga agaciro umuhinzi n'umworozi afite muri kano kanya, ntabwo ari uko aba wenda hari ibyo atabasha kugenderaho. Ubushize twaganiriye, abakurikiye BTN by'umwihariko twaganiriye ku buryo cy'umuntu ashobora gukora umushinga w'inkoko zitanga inyama. Uyu munsi rero noneho ikintu tugiye kuganiraho, tugiye kuganira ku bworozi bw'inkoko, ariko noneho turebe ibiryo by'inkoko zitera amagi. Turaza kureba ku biryo by'inkoko zitera amagi. Ahangaha mba nahisemo kugenda tureba nimba twavuze ku buryo umuntu ashobora kubonamo inyama. Ahangaha turavuga ku bworozi bw'inyama, ariko noneho ushobora no kureba ese noneho za nkoko zitera amagi zo bigenda gute. Uyu munsi rero nahisemo ko turi buganire ku buryo ki inkoko zitera amagi ibiryo zigaburirwa nibihe. Ngenda cyari Imanirahunda Jean Paul, iyi ni Farmers TV2, ariko ni ikiganiro n'ubundi zahabu ya twese kuri BTN TV. Nkubwira ngo nimba ushimishwa n'ibiganiro tugukorera, nyarukira kuri Farmers TV2 ukande subscribe ndetse ujye unabisangiza bagenzi bawe kugira ngo turusheho kugenda tureba ese umworozi w'u Rwanda ageze hehe mu kwiteza imbere. Muraza kwihangana, murumva ko ijwi ryanjye ritari ryiza cyane, ariko ndahamya ntashidikanya yuko namwe ubwanyu mugomba kumva ko burya icy'ingenzi sijwe ahubwo icy'ingenzi ni amasomo tuba tugiye gufata. Murabizi ko Farmers TV2 ari channel ibagezaho amasomo by'umwihariko y'abahinzi n'aborozi. Ikindi kandi nuko namwe muba muzi ko mugomba kugira uruhare muri kino kiganiro, muca muri comment mukandika mukanatubwira ibyo mwifuza ko twazaganiraho mu gihe gitaha, ndetse kandi mbifuriza yuko muba mugomba gukurikira ikiganiro zahabu ya twese kuri BTN TV buri cyumweru ndetse na buri wa gatatu. Ku cyumweru ni ukuva ku isaha ya 12:30 naho ku wa gatatu ni ukuva ku isaha ya 3 nyuma ya morning live. Nge rero mbandi Imanirahunda muri kino kiganiro, kandi simba ndi njyenyine, mbandi kumwe n'abafatanyabikorwa bagiye batandukanye, nkaho ikigo Super Fresh kikuzanira kuri ubu ngubu cyabanje kugenda kikuzanira ibi biryo nyine ngiye kukubwira by'inkoko zitera amagi, ariko noneho cyatangiye no kukuzanira imishwi.
Super Fresh rero ni ikigo kimaze kuba ubukombe mu Rwanda bitewe nuko bakuzanira ibiryo bivangwa mu biryo ibirungo bivangwa mu biryo by'amatungo yawe harimo inkoko ndetse n'ingurube. Ibi biryo rero bigatuma za nkoko zitera zitanga amagi y'umuhondo ndetse na za ngurube zawe zigakura vuba kandi zikagira ibiro. Urabizi neza yuko burya iyo uri mu bworozi nawe ubwawe uba ugomba gushaka uburyo ki amatungo yawe agenda akura cyangwa se ayongera ibiro mu buryo bugiye butandukanye. Nimba ari inkoko zitanga inyama urabizi ko ugomba kuzigaburira neza kugira ngo nazo ubwazo zirushaho kugenda zigira ibiro byinshi kugira ngo nawe ubashe kunguka mu bijyanye n'amafaranga. Rero reka mubwire ko kandi tuba turi kumwe na 9 Image Studios, studio nziza ikugezaho amafoto agiye atandukanye. Turi mu bihe bya Noheli na Bonane. Abangaba icyo bagomba kugenda bagukorera ni iki, nuko bagomba kugenda baguha amafoto bitewe nuko nabo ubwabo bamaze kugenda bakugezaho promotion, aho kuri ubu ngubu wifotoza amafoto 5 ubundi ukabona amafoto yawe ku mafaranga igihumbi. Ubwo amafoto 5 ni 5,000, ariko waba yifotoza ifoto imwe kugera kuri enye ukifotoreza ku 2,000 byawe rwose. Ubwo ngubwo wakwifotoza amafoto 4 yonyine nk'umukire ukavuga uti reka mbaremere mbakubita 8,000 mu gihe wari butwara amafoto 5 bakaguhereza ku 5,000 gusa. Ariko ndakeka ko iyo mibare Abanyarwanda twamaze kugenda tumenya ko buri wese agomba kwitwararika mu bijyanye n'uburyo ki nawe ya savinga amafaranga. Iburya ibyo 3,000 ubu savinze ubushobora kugenda ubisavinga mu gihe runaka cyangwa se ikindi nawe ubwawe ukabasha kugenda wabasha gukora undi mushinga mu buryo bumwe cyangwa se ubundi. Reka rero mbanze mfate akaruko gatoya ntumikire abadutumye noneho mu kanya tuze kugaruka tuganira ku kiganiro cyacu ku bijyanye n'ibiryo by'inkoko zitera amagi. Turagaruka mu kanya. Umubare wacu ni 9, igisobanuro cy'umwataka. Ifoto yacu igusigira urwibutso mu birori byawe, yaba ubukwe, anniversaire, bridal shower, inama n'ibindi. Nguhitiyemo 9 Image Studios ngo bagufashe gukesha ibirori byawe bizahore bihanze. Muri 9 Image Studios bakwandikira ku mipira mu buryo bwose, ibikombe, amakaramu, gukora ibitabo, kwandika ku ngofero. Umwihariko ukaba ifoto bagufotorera muri studio ugahita uyitwara. Ngwino wihugure gukora live streaming, photography, gutunganya filime ndetse na social media management. Wadusanga muri centre y'Abatsinda ku cyapa cya taxi ahazwi nko ku iseta ya Giheka. Hamagara tukurangire kuri 07 22 810 891. 9 Image Studios. Your image will stamp your heart. Yes, nyuma rero yo kugaruka mu kiganiro cyacu cy'umwihariko Zahabu ya twese kuri BTN TV, ariko nkubwira yuko n'ubundi ugomba kunyarukira kuri channel yacu ya Farmers TV2 ubundi ugakora subscribe nkuko nabikubwiraga. Nshimira cyane ikinyobwa A&B Afia Bora tubana kuri no channel, aho nacyo ubwacyo kivuga kitireka tukugurira internet nawe ubashe kujya ubwira abahinzi n'aborozi ko buriya ubuhinzi aricyo kintu cy'ingenzi cyane. Reka noneho twanzike n'ikiganiro cyacu. Nakubwiraga yuko uyu munsi tugiye kureba, ngiye kubanza ngusobanurire ni ibihe biryo ushobora kugaburira inkoko zawe zitera cyangwa se inkoko zawe zitera. Ibiryo rero by'inkoko zitera amagi, nk'urubuga rugamije ahanini turaza kwifashisha ibyo twagiye tubasomera ku mbuga zigiye zitandukanye, nk'urubuga rugamije cyangwa se gukangura abantu kwiteza imbere. Uyu munsi twebwe ubwacu nka Farmers TV tureka tuganire kuri iki kintu, turebere hamwe ku bworozi bw'inkoko zitera amagi, tumenye n'uburyo ki dushobora kugenda tuzigaburira. Aha ngaha narakubwiye ngo jya ufata ikaramu yawe hanyuma tugende tubana muri bino biganiro. Ubworozi bw'inkoko rero zitera amagi cyangwa se inyama buri mushinga cyangwa se buri mushinga igezweho kandi itanga umusaruro mu gihe gitoya. Ibi ngibi nakubwira yuko nimba uri umworozi nawe ubwawe ushobora kuba ubizi neza yuko burya inkoko ari cyo kintu gitanga mu gihe wazitayeho gitanga umusaruro mu gihe gitoya. Ibi rero kandi ubu bworozi bw'inkoko ntibusaba ahantu hanini ho gukorera, kubera ko burya biroroshye kubukora mu gihe nawe ubwawe ushobora kuba ufite ahantu, ushobora no kuba ufite ahantu hangana n'iki cyumba nkoreramo cyangwa se hangana n'ino studio nkoreramo, ariko ugakoreramo ubworozi bw'inkoko kandi izo nkoko nazo ubwazo zikaba zakuvana mu bukene.
rero ni umushinga wakorwa n'umuntu wese yaba ufite igishoro kinini cyangwa se igishoro gitoya. Ubworozi bw'inkoko rero bujyanye n'igihe cyangwa se bujyanye n'igihe tugezemo, aho umuntu asabwa icyo kubyaza umusaruro mwinshi ubutaka butoya we afite, ahubwo ubushobozi dufite nabwo ubwabwo tukaburebaho, kandi igishoro gitoya nacyo burya gishobora kugenda kikuzamura mu buryo bumwe cyangwa se ubundi. Rero by'umwihariko ubworozi bw'inkoko z'amagi burashimishije cyane. Ahangaha nakubwira ko kandi butanga umusaruro ushimishije. Ese wowe birashoboka ko nawe ubwawe waba wumva ko inkoko zitera amagi zishobora kugenda ziba zaguha umusaruro? Cyambere nuko burya ziri mu bintu birwanya imirire mibi, bitewe nuko nanone nawe ubwawe ushobora kurya aya magi ndetse n'abana bawe bakaba barya amagi mu buryo bworoheje. Aha rero reka nkubwire ko iyo utangiye korora inkoko zitanga amagi nyuma y'amezi 4 gusa, burya inkoko zawe ziba zitangiye gutanga amagi. Inkoko rero imwe yatangiye gutera ishobora kugeza ku magi 220 ku mwaka, kandi ushobora kurenza umwaka igitera. Amagi rero nta kibazo cyayo, kuko igihe utabonye isoko ry'ako kanya ushobora kuyabika icyumweru kirenga atarangirika. Ibi ngibi nawe ubwawe nk'umuhinzi mworozi by'umwihariko, hano tunyuzamo tukagenda tunungurana inama cyangwa se tunungurana ibitekerezo mu bijyanye n'uburyo ki ubu bworozi tuba tugomba kugenda tubukora. Mu Rwanda amagi ari mu biribwa bikoreshwa cyane, ibyo byose abantu benshi barabizi. Ntabwo ushobora kugira amagi ngo ubure isoko ryayo, haba mu Rwanda cyangwa se no hanze y'u Rwanda. Ibi ngibi impamvu tuba tubivuga aba ari uburyo bwo kugira ngo wumve ko nimba ari motivation turimo kugenda tuguha, nawe ubwawe ushobora kuba ufite ubundi buryo nawe ushobora kubibyaza umusaruro. Rero uyu munsi tugiye kwibanda ku buryo wagaburira inkoko zawe zitera amagi kuva zikiri imishwi cyangwa ibigwana kugeza ugeze igihe ya nkoko yawe itera amagi. Uko rero wagaburira inkoko zawe zitera amagi, iri ni isomo uyu munsi tugiye kwiga. Njyewe Jean Paul, abantu benshi bakunda kumbaza ngo kubera icyo wahisemo ubuhinzi n'ubworozi kuba ari bwo wibandaho, kandi wakaba yinjira muri politike, wakaba ukora entertainment. Ibyo byose ntabwo bivuze yuko ntabishobora cyangwa se ntabibasha, ahubwo nuko nawe ubwawe ushobora gukora ikintu wumva gifitiye akamaro abandi. Dufite abagiye bashora imari cyangwa se bashora ibijyanye no gukora entertainment, abacuruza imiziki, abakora itangazamakuru rijyanye na entertainment. Ariko by'umwihariko wowe ubwawe nawe ugomba kumva ko sometimes kubaka igihugu ntabwo ari ikintu twese tugenda dutanga amaboko mu buryo bwo kubaka igihugu mu buryo bugiye butandukanye. Hari abanyamakuru bakora politike, nibyo. Hari abanyamakuru bakora ibijyanye na entertainment. Rero niyo mpamvu natwe ubwacu dushobora kuba twahitamo kuvuga ngo reka dukore ibijyanye n'ubuhinzi n'ubworozi, kuko buriya ibintu byose biragenda bikabaho, ariko ubuhinzi n'ubworozi nicyo kintu cya mbere buri wese ashobora kugenda akora, ukumva ko nawe ubwawe koko bwa buhinzi kuva ku mukire kugera ku mukene, ibyo turya byose biba byakozwe na wa muhinzi. Ese urumva umuhinzi atari uwo kubahwa? Ibi byose rero ni ngombwa yuko buri umwe ashobora kugenda bikora mu buryo bumwe cyangwa ubundi, ndetse nawe ubwawe ukumva ko umuhinzi ari inkingi ya mwamba mu bukungu bw'igihugu muri rusange. Tubona abantu benshi birirwa batukana ku mbuga nkoranyambaga, ariko ubaye ufite umurima uhinga ntago wakabaye ukora icyo kintu. Yaba abanyamakuru bagenzi banjye, reka mbabwire duharanire gukora ibyiza aho kugira ngo dukore ibibi. Ndabizi ko nta byera ngo de, ariko nanone gerageza wumve ko ino mikoro ukoreraho ari isuka yawe nawe ubwawe. Nuvuga wa muhinzi ibyo yakoze azabona isoko, ariko nujya kuvuga umutesha agaciro, ibyo ngibyo nta kintu na kimwe uzaba wakoze, ahubwo wowe uzaba urimo kwifashisha ya mikoro ukoresha, uyifashisha nk'intwaro ishobora kurimbura imbaga nyamwinshi. Rero nakugira inama yuko haranira gukoresha mikoro yawe, uyikoreshe mu buryo bwiza nk'isuka yawe koko, nk'uko umuhinzi abyuka akajya mu murima, nawe ubwawe wumve ko ya mikoro yawe ishobora gutanga umusanzu mu kubaka igihugu ndetse no kuzamura abanyarwanda muri rusange. Uyu munsi reka turebe noneho tugendere ku buryo wagaburira inkoko zawe zitera amagi. Noneho turebe duhereye ku mishwi. Inkoko yitwa umushwi cyangwa se inkoko yitwa umushwi mu gihe ifite kuva ku munsi umwe kugeza ku kwezi kumwe. Icyo gihe nibwo inkoko iba yawe yitwa umushwi. Mbere na mbere imishwi y'inkoko z'amagi igomba gushyirwa ahantu hashyushye.
kimwe no mu nkoko z'inyama hakoreshwa imbabura cyangwa amashanyarazi mu gushyushya imishwi. Ubushyuhe bukenewe ku nkoko z'inyama ni nabwo bukenerwa ku nkoko z'amagi. Murabizi ko ikiganiro duherutse gukora ubushize cyari ikiganiro kivuga ku buryo ki wakora umushinga ku nkoko zitanga inyama. Kuva rero ku munsi wa mbere kugera ku cyumweru cya gatanu, inkoko zirya ibiryo byagenewe imishwi bizwi nka aliment starter ponte. Ibi ngibi nibyo biryo uhereza inkoko zawe mu gihe zikiri imishwi. Twavuze ko umushwi uva ku kwezi kumwe, sibyo, kurinda ugera uva ku munsi umwe kugera ku kwezi kumwe. Icyo gihe nibwo inkoko yawe iba yitwa imishwi. Tumvishe yuko ibiryo b'inkoko z'inyama cyangwa se ubushyuhe nanone buba bukeneye ku nkoko zitera amagi, ni nabwo buba bukenewe ku nkoko zitanga inyama. Ingano rero y'ibiryo by'inkoko zo muri iki cyiciro zirya turaza kuyigaragaza mu mbonerahamwe turi buze kurebaho hasi mu mpera z'iki kiganiro. Ariko icyo nakubwira ni uko umushwi wawe iyo wawitayeho neza nabyo bituma uzamuka mu buryo bwiza cyane. Turacyari rero kugenda tureba ku buryo ushobora kugaburira inkoko yawe. Imishwi tubonye ko ibiryo zirya byitwa aliment starter ponte cyangwa se aliment starter ponte. Ubu noneho muri kano kanya reka turebe kubigwana. Ibigwana ni inkoko zifite kuva ku kwezi kumwe kugeza ku mezi 5. Ni inkoko zifite kuva ku kwezi kumwe kugera ku mezi 5. Inkoko zigeze mu cyiciro cy'ibigwana zirya ibiryo byagenewe ibigwana byitwa aliment croissance ponte cyangwa se aliment croissance ponte. Muri icyo gihe kandi inkoko zigomba gukurikiranwa bihagije, zigahabwa inkingo zose zabugenewe, isuku ikitabwaho, ibiryo n'amazi nabyo bihagije bikaboneka. Ingano y'ibiryo by'inkoko muri iki cyiciro naryo zirya turaza kuyisanga muri ya mbonerahamwe nakubwiye. Ubwo nyine bivuze ngo ndimo ndagenda nkubwira, twabonye ko ibya mbere ari bya biryo bituma inkoko zigitangira cyangwa se bya biryo biribwa n'inkoko zigitangira zirushaho gukura neza, ari byo bita aliment starter ponte. Ibiryo by'ibigwana tubonye ko ari bya biryo bizifasha gukura, tubona ko byo byitwa ngo kibyitwa aliment croissance ponte, ari byo bya biryo biri buzifashe gukura. None reka tuze turebe kuri za nkoko zitangiye gutera amagi, kuko ahangaha niryo somo uyu munsi turimo kwibandaho. Kandi ntabwo kiri buze kuba ikiganiro kirekire, ahubwo tuzajya tugenda twiga amasomo buri gitondo tureba ni iki umuntu ashobora gukora kugira ngo akore ubworozi bwe, cyangwa se ni ikihe gihingwa ushobora guhinga bitewe n'igihe runaka urimo kugenda ugeramo. Igihugu cyacu by'umwihariko leta y'u Rwanda yashyizeho uburyo bwo guhinga bijyanye n'igihe. Ntabwo tukirebera ku bihe by'imvura, ntabwo tukireba ngo iki gihe ni ikihinga. Icyo tugenderaho tugendera ku bihe, igihe cy'ihinga A, igihe cy'ihinga B. Ibyo byose tukabireba bijyanye n'uburyo cy'umuntu ashobora kuba nawe bwe yabasha kuba yagendera muri cya gihe. Turabizi ko dushobora guhinga ibigori, dushobora guhinga amagi, dushobora guhinga intoryi, mbega imboga. Ibyo byose bigenderwaho mu buryo bumwe cyangwa ubundi. Rero reka tufate akaruko gatoya, tubanze twongere dutumikire abadutumye. Murabizi ko aricyo kintu kiba tuba twe tugenderaho, hanyuma mu kanya tuze kugaruka twamamariza abadutumye. Umubare wacu ni 9, igisobanuro cy'umwataka. Ifoto yacu igusigira urwibutso mu birori byawe, yaba ubukwe, anniversaire, bridal shower, inama n'ibindi. Nguhitiyemo 9 Image Studios ngo bagufashe gukesha ibirori byawe bizahore bihanze. Muri 9 Image Studios bakwandikira ku mipira mu buryo bwose, ibikombe, amakaramu, gukora ibitabo, kwandika ku ngofero. Umwihariko ukaba ifoto bagufotorera muri studio ugahita uyitwara. Ngwino wihugure gukora live streaming, photography, gutunganya filime ndetse na social media management. Wadusanga muri centre y'Abatsinda ku cyapa cya taxi ahazwi nko ku iseta ya Giheka. Hamagara tukurangire kuri 07 22 810 891. 9 Image Studios. Your image will stamp your heart.
Ni nyuma yo gutumikira abadutumye reka inshuti bakunzi ba Farmers TV 2 ndetse na BTN TV mu kiganiro cyacu zahabu ya twese, reka noneho twongere turebe ku nkoko noneho zitangiye gutera amagi ibiryo zirya ni ibihe. Ibi ngibi ndimo ndabikora, murabizi yuko nabararikiye yuko tugiye gutangira kujya kuri tere tukareba tuzatangira ku nkoko z'inyama cyangwa se tuzatangira ku nkoko zitanga inyama, aho tuzareba uburyo ki kuva ku munsi wa mbere kugera ku munsi wa 45 uburyo ki ya nkoko yitabwaho. Ariko noneho tuzanabanziriza mu mbanziriza mushinga z'uburyo ki ikiraro cya za nkoko gitegurwa. Mu kiganiro cy'ubushize mwabonye ko twakubwiye uburyo ki umushinga ushobora kuwukora ukava ku nkoko 1000 wenda ukarinda ugera ku nkoko 100 na ibyo rero byose reka uyu munsi noneho turebe ku biryo by'inkoko zitera amagi niki zirya muri rusange. Inkoko zitangira rero gutera amagi kuva ku cyumweru cya 20 kugeza inkoko ishaje. Inkoko rero zo muri iki cyiciro zirya ibiryo byagenewe inkoko zitera byitwa Aliment Super Ponte cyangwa se Aliment Super Ponte. Mbere rero y'ibyumweru 2 ngo inkoko izitangire gutera, umworozi agomba gushyira mu nzu y'inkoko udusanduku zizatereramo kugira ngo zizatangire gutera zaratumenyereye. Iyo rero inkoko itangiye gutera, umworozi agomba kunyura mu nzu yazo nibura inshuro 3 ku munsi kugira ngo akuremo amagi zateye. Buri cyiciro rero cyangwa se buri cyiciro cy'inkoko zigira ubwoko n'ingano by'ibyo kurya ikenera kugira ngo izakure neza. Imbonerahamwe rero ngiye kugusomera cyangwa se nawe ubwawe ushobora kuza gukurikira iraza kutwereka kuva ku cyumweru cya mbere kugera inkoko zitangiye gutera ingano y'ibiryo nawe ubwawe ushobora gukoresha. Ni naho ndibuza gucumbikira ikiganiro cyanjye kugira ngo noneho ku munsi w'ejo tuzamenye ikindi kintu umuntu ashobora nawe gukora akoreye noneho za nkoko zitanga inyama zo zirya ibiki muri rusange. Gusa nk'uko nabikubwiye mwumvishe ko n'ubundi uburyo bw'imifatire y'izi nkoko byose ni kimwe, ariko inkoko zitera amagi nuko z'ubwazo zimara igihe kirekire kuruta inkoko z'inyama. Inkoko z'inyama byibuze ku minsi 45 ziba zarangize kugera mu isafuriya, ariko inkoko itera amagi iraguhereza amagi paka. Reka rero noneho twinjire imbonerahamwe yacu igizwe n'ibyiciro 4 aho turaza kureba ku gihe imaze, ubwo no kuvuga ibyumweru, turebe ku gipimo cy'ibiryo, turebe ku mazi izi nkoko zikoresha ndetse turebe n'uburemere bwayo. Rero duhere ku cyumweru cya mbere. Ingano y'ibiryo iminomishwi ikoresha mu cyumweru cya mbere aba ari amagarama 10. Amazi aba ari muri litiro 20 kugera kuri 30. None uburemere bw'iyo nkoko ibifite byibuze amagarama 50. Ku cyumweru cya kabiri byibuze ibimaze kugera kurya ibiryo by'amagarama 20. None amazi ikoresha ibitangiye gukoresha byibuze mililitiro 40 kugera kuri mililitiro 50. Aha ngaha iyi nkoko ibi byibuze itangiye gupima amagarama 100. Ku cyumweru cya gatatu byibuze ibiryo ibitangiye kurya ni amagarama 25. Amazi gakoresha mililitiro 50 kugera kuri 60. Aha ngaha bitangiye gupima byibuze amagarama 150. Ku cyumweru cya kane ibiri bukoresha ibipimo by'ibiryo bingana n'amagarama 30. Ubwo ni kuri wa mushwa umwe. Noneho amazi yo uyigenere mililitiro 60 kugera kuri 70. Noneho byibuze ino nkoko muri kino cyiciro ku cyumweru cya kane irabipima amagarama 200. Sinzi nimba turimo kwihuta, ariko wasubira inyuma ukaza kureba kuri Farmers TV 2 ugakurikirana iki kiganiro neza kugira ngo ubashe kugenda wandika by'umwihariko ingano y'ibi biryo ndetse n'amazi ushobora gukoresha, kuko iri ni isomo nawe ubwawe nimba uteganya gutangira korora inkoko zitanga amagi, ugomba kumenya uburyo ugomba kugaburira izi nkoko zawe muri rusange. Ku cyumweru cya gatanu, ahangaha ku cyumweru cya gatanu inkoko zirya ibiryo bingana n'ibipimo bya 35. Ubwo ni amagarama. Noneho amazi zikanywa 70 kugera kuri 80. Ahangaha ariko inkoko yawe ibitangiye gupima garama 300. Urumva ko ahangaha rwose uba wayitayeho neza cyane. Ku cyumweru cya gatandatu ibirimo kurya ibiryo bingana na garama 45,
ukaziha amazi ari hagati ya mililitiro 100 n'120, aho ngaho bipima garama byibuze 500. Noneho ku cyumweru cya 8 ubu ibirimo gupima ibiryo irya ibara amagarama 50, ikanywa amazi angana na mililitiro hagati 120 n'130, ibipima byibuze amagarama 650. Ku cyumweru cya 9 ibiryo irya biba bingana n'amagarama 55, amazi abari hagati ya mililitiro 130 n'140, byibuze ikabipima amagarama 800. Ku cyumweru cya 10 birya byibuze amagarama 60, ikanywa amazi hagati y'ijana na mililitiro 150 n'160, byibuze ikabipima amagarama 900. Naho ku cyumweru cya 11 stili n'ubundi ibirya amagarama 60, ikanywa mililitiro 160 kugera ku 165, byibuze ahangaha ibitangiye kugera ku kiro, aricyo bita garama 1000. Ku cyumweru cya 12 byibuze birya amagarama 65, ariko inywa amazi angana na mililitiro 165 ku 170, sibyo? Ikabipima byibuze amiligarama 1100. Nani ngo miligarama, ikabipima amagarama hano nuko nari mvuye ku by'amazi, ikabipima amagarama 1100. Naho ku cyumweru cya 13 nabwo irya ibiryo biri ku magarama 65, ariko ikanywa byibuze mililitiro hagati 170 n'175, ikabipima byibuze amagarama 1200. Ku cyumweru cya 14 ibirya amagarama 70, ubwo ni inkoko imwe. Noneho ukaba amazi ikanywa 175 kugera kuri mililitiro 180, ikabipima byibuze 1300, amagarama 1300. Ku cyumweru cya 15 ibirya nanone amagarama 70, ariko amazi yo inywa akaba ari hagati ya mililitiro 180 n'190, byibuze ibipima amagarama 1400. Ku cyumweru cya 16 ibirya amagarama 75, byibuze amazi akaba ari hagati ya mililitiro 190 n'195, ariko ahangaha ibipima byibuze amagarama 1500. Ku cyumweru cya 17 irya amagarama 80, ikanywa amazi ari hagati ya mililitiro 195 na mililitiro 200. Ahangaha ariko iba byibuze igeze ku kipimo cy'amagarama 1600. Ku cyumweru cya 18 hano igipimo cy'ibiryo kiba kiri kuri garama 85. Noneho amazi zikanywa mililitiro 205 kugeza kuri mililitiro 210. Noneho tukagira gute? Ahangaha bifite byibuze amagarama 1700. We mworozi, niba ufite inkoko yawe ugakurikiza bino bipimo nimo ndagenda nkubwira, urabizi ko umuba mufite iminzani mupimiraho inkoko zanyu, ujye uzishyira ku munzani hanyuma urebe nimba koko ibyo turimo kukubwira nonaha bigendanye n'ibyo nawe ubwawe ufite mu bworozi bwawe bwa buri munsi. Tugere ku cyumweru cya 19. Iki cyumweru cya 19 byibuze inkoko yawe ibirya amagarama 90, ikanywa 210 kugera kuri 220, izo ni mililitiro. Ahangaha bipima byibuze garama 1750. Ku cyumweru cya 20 byibuze inkoko yawe irya garama 95, hanyuma ikanywa amazi hagati ya 220 na mililitiro 230, ariko ibipima byibuze amagarama 1800. Aha noneho twageze ku nkoko zitera. Urabizi ko nyine twavuze ko inkoko itera kugera ishaje. Ahangaha izarya amagarama hagati y'120 n'130. Aho ni ku nkoko imwe. Nuba ubona ko ari ubariye ku magarama ari maximum, ubwo ni 130, urafata amagarama 130 muri ya minsi yawe, hanyuma ukube n'umubare w'inkoko ufite zitera. Icyo gihe uzahita umenya ngo nzagabura ibiryo bingana gutya, sibyo? Ariko noneho ahangaha mililitiro izi nkoko zizanywa
zizaba zingana na mililitiro 240 kugera kuri 260. Ariko hano inkoko yawe itera amagi izaba byibuze ipima amagarama 2,000. Rero ubworozi bw'inkoko ni umushinga abantu badakwiye gusuzugura, kubera yuko ni umushinga ukomeye ushobora kugira abawukora abakire. Turabizi neza ko muri kino gihugu harimo abantu b'abanyamiliyari batunzwe n'ubworozi. Harimo abantu b'abanyamiliyari batunzwe n'ubworozi bw'inkoko, abatunzwe n'ubworozi bw'ingurube, abatunzwe n'ubworozi bw'ihene, abatunzwe n'inkwavu. Abo bose n'abantu twagiye dukorana ibiganiro mu buryo bugiye butandukanye. Reka rero nshimire wowe cyane ukurikira Farmers TV 2, by'umwihariko unakurikira ikiganiro Zahabu ya Twese kuri BTN TV. Nkubwira yuko tuzadukomeza kugenda tuganira ku bijyanye n'ubworozi. Ubu noneho nababwiye ko twaje nk'amenyo ya ruguru, ikijyanye n'ubworozi ndetse n'ubuhinzi tugiye kukibandaho cyane. Ese wowe uri tayari kwiga korora? Wowe uri tayari kwiga guhinga? Nge ndi Imana Jean Paul, ikiganiro ni Zahabu ya Twese, ino ni Farmers TV 2. Nge ndi muri kandi kuri channel ya Farmers TV 2. Nkubwira ngo ujye ukurikira BTN TV umunsi ku munsi. Nkubwira yuko ifoto ya mbere uyisanga muri 9 Image Studios, ndetse hahandi bakwigisha gufotora, bakakwigisha gukora video. Nimba kandi nawe ushaka kuba waba rwiyemezamirimo mu bijyanye no gukoresha imbuga nkoranyambaga, murabizi yuko abagiye baca hano mu bijyanye no kwiyugura ibijyanye no gukoresha ama social medias, abantu benshi usanga dufite ama smartphone. Ariko reka nkubwire ngo mu biganiro nkora ubona hano kuri channel yanjye, ndakubwiza ukuri yuko nkora ibiganiro nkoresheje kamera, nkakoresha na telefone. Ariko ninguha kumbwira ngo mbwira ishusho rya telefone, mbwira ishusho rya kamera, ntabwo uzabasha kubitandukanya. Bitewe n'iki? Bitewe nuko telefone yawe burya ishobora kukubera umusemburo wo kuyikoresha nka kamera, kandi ureba ikigasheje cyangwa se ni kamera wakoresheje. Ibyo byose rero nakubwira yuko aho nta handi wagana 9 Image Studios bakaguhugura mu bijyanye no kuba wakoresha cyangwa se wabyaza umusaruro telefone yawe, ndetse bakwereka uburyo ushobora gukora social media management. Turabizi ko abakire benshi hano ku mbuga nkoranyambaga barabonetse, barahari, ndetse n'abandi batangiye gukirigita ifaranga rivuye mu gukoresha imbuga nkoranyambaga. Reka rero mbashimire cyane, babwira ngo naho ubutaha kurikira Farmers TV 2, ndetse ujye ukurikira ibiganiro byacu by'ubunzi n'ubworozi buri gitondo, buri manywa, ndetse na buri mugoroba. Nta handi rero wabisanga. Nanone gahunda BTN TV igutegurira, jya uzikurikira 5/5. Ndetse kandi nkubwira yuko turi mu bihe bya Noheli na Bonane, barimo kukwamamariza ku mafaranga make cyane. Rero hamagara 0788369320 ubundi tukubwira uburyo ki dushobora kukwamamariza, yaba kuri BTN TV ndetse no kuri Farmers TV 2. Bye bye, ciao ciao. Umubare wacu ni 9, igisobanuro cy'umwataka. Ifoto yacu igusigira urwibutso mu birori byawe, yaba ubukwe, anniversaire, bridal shower, inama n'ibindi. Nguhitiyemo 9 Image Studios ngo bagufashe gukesha ibirori byawe bizahore bihanze. Muri 9 Image Studios bakwandikira ku mipira mu buryo bwose, ibikombe, amakaramu, gukora ibitabo, kwandika ku ngofero. Umwihariko ukaba ifoto bagufotorera muri studio ugahita uyitwara. Ngwino wihugure gukora live streaming, photography, gutunganya filime, ndetse na social media management. Wadusanga muri centre y'Abatsinda ku cyapa cya taxi ahazwi nko ku iseta ya Giheka. Hamagara tukurangire kuri 07 22 810 891. 9 Image Studios, your image will stamp your heart.